Yesu ashimwe bene data, amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Imana ibiteho kandi ibagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Data, mu izina rya Yesu, tugushimiye kuri Imana nziza, uri Imana ikomeye, witwa Ndiho, ntujya uhinduka, icyubahiro ni icyawe. Tugeze imbere y'ubwiza bwawe, twese tuboneze rwose, dukure mu yose atugaragayeho. Mu izina rya Yesu Kristo, ukimara kutubabariza ubane natwe muri uyu mwanya wo kumva ijambo ryawe, twemerere igira aho ridukura nawe ritugeza kandi ritubere impamba muri uru rugendo. Icyo twanze ni ukora kwa Satani n'ingabo ze, turabyirukanye mu izina rya Yesu, dutumiye Imana Umwana n'Umwuka Wera ngo bibane natwe ubu n'iteka ryose. Amen, amen. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana dusanga mu Bami ba Kabiri, ibice 18, kuva ku murongo wa 3 kugeza ku murongo wa 7. Reka nsome mu izina rya Yesu. Uwo akora ibishimwa imbere y'Uwiteka nk'ibyo sekuruza Dawidi yakoraga byose, asenya ingoro, amenagura inkingi, atema Ashera, avunagura igishushanyo cy'inzoka Mose yacuze mu miringa, kuko kugeza icyo gihe Abisirayeli bari bakicyosereza imibavu, bacyitaga Nehushitani. Hezekiya yiringiraga Uwiteka Imana ya Isiraheli, mu bami bose b'Abayuda bamuherutse ntawahwanye nawe, no mu bamubanjirije, kuko yomatanye n'Uwiteka ntareke kumukurikira, ahubwo akitondera amategeko yategetse Mose. Uwiteka yabanaga nawe akabashishwa byose aho yajyaga hose. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bene data, ijambo ry'Imana ritubwiye ku mwami Hezekiya. Umwami Hezekiya ngo yubahaga Imana, yakoraga ibishimwa imbere y'Uwiteka nk'uko sekuruza Dawidi yabikoraga byose. Bene data, natwe birakwiye ko dukora ibishimwa n'Imana, tugakura ibishimwa mu bigawa, tugakuramo ikintu cyose cyadutandukanya n'Imana, kuko icyo Imana idushakaho ni ugukora ibyiza, icyo Imana idushakaho ni ugukiranuka, nk'uko Hezekiya yakiranukiye Imana kandi Imana iramwiyereka rwose. Hezekiya yakiranukiye Imana, Imana ibana nawe iramushyigikira. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo nidukora ibyo gukiranuka, nidukora ibyo Imana ishaka, nitwirinda ikibi n'igisa nacyo, natwe Imana izabana natwe kandi izadushyigikira mu byo dukora byose, izajya ibana natwe. Ndabinginga rero kugira ngo namwe mukore ibishimwa imbere y'Imana, mwe gukora ibishimwa n'abantu, kuko nta ngororano z'abantu. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo nimwumvire Imana kurenza abantu, nimukorere Imana kuruta gukorera abantu, kuko abantu nta ngororano yabo, ariko Imana yacu igihembo cyayo ni ubugingo buhoraho. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo duharanire gukora ibyiza, duharanire gukora ibishimwa n'Imana, duharanire gukora ibyo Imana yishimira, duharanire gukora ibyo gukiranuka, kugira ngo Imana nayo inezerwe kandi izaduhe iherezo ryiza, Imana itugirire neza. Ngo Hezekiya rero ngo akora ibishimwa imbere y'Uwiteka nk'ibyo sekuruza Dawidi yakoraga byose, asenya ingoro, amenagura inkingi, atema Ashera, avunagura igishushanyo cy'inzoka Mose yacuze mu muringa, kuko kugeza icyo gihe Abisirayeli bari bakicyosereza imibavu, bacyita Nehushitani. Hezekiya ikintu yakoze, yakuyeho ibigirwamana byose, abikuraho ikintu cyose cyabatandukanya n'Imana cyose agikuraho, akuraho Asheri, akuraho iyi nzoka yari ikoze mu muringa, ibi byose abikuraho. Ikintu cyose cyamubera inzitizi, ikintu cyose cyatuma adashyikira ubwiza bw'Imana, ikintu cyose cyatuma Imana itabishimira cyose agikuraho, arangije Imana iramushyigikira. Natwe bene data, ikintu nshaka kubabwira uyu mugoroba ni uko mbinginga kugira ngo ikintu cyose cyatuma Imana itakwishimira, ikintu cyose cyatuma Imana itatubona neza, nimureke tugikureho nk'uko Hezekiya yakuyeho ibigirwamana, akabisenya, akabivunagura, kugira ngo akomeze agaragare neza imbere y'Imana. Birakwiye rero natwe ko dukuraho ibintu byose byadutandukanya n'Imana, dukuraho ikintu cyose cyatuma Imana itatwishimira, dukuraho ibintu byose bitubera inzitizi bituma tutabona ubwiza bw'Imana. Bene data, buri wese ku cye giti niyisuzume, kuko buri muntu wese afite ibintu bituma atabona Imana, buri wese afite ibintu bimuzitiye kugira ngo Imana itamwishimira, buri muntu wese afite ibintu bituma Imana itamureba ngo imubone. Ndagira ngo mbabwire ngo buri wese niyisuzume, nk'uko Hezekiya yavuze ati ibi bigirwamana ngiye kubikuraho kugira ngo Imana yanjye inyishimire. Bene data, nimureke rero dukureho ikintu cyose cyatuma habamo umupaka hagati yacu n'Imana, ubundi niturangiza dukora ibyo gukiranuka, niturangiza dukora ibyo Imana yishimira, kugira ngo Imana inezerwe iri mu ijuru. Kandi bene data, ndagira ngo mbabwire ngo hari ingororano. Nimureke dukore ibyiza, dukore ibyo gukiranuka, tuvuge ibitunganye, dukore ibitunganye, tuvuge ukuri, twirinde ikinyoma, kugira ngo Imana itwishimire, kuko izatugororera. Kandi ndagira ngo mbabwire ngo uzakora ibyiza izamugororera ibyiza, uzaba warakoze ibibi imugororera ibibi. Ariko ndagira ngo mbabwire haracyari amahirwe, haracyari andi mahirwe. Ongera wisuzume, nusanga hari ikintu cyari kiri kugutandukanya n'Imana ubanze ugikureho, nusanga hari ikintu cyari kiri gutuma utabona Imana ugisenye, nusanga hari ikintu cyari kiri kuba inzitizi yo kugira ngo wegere Imana icyo ugikureho, kugira ngo ubashe kubona Imana, kugira ngo ubashe kwegera Imana, kugira ngo Imana ibashe kukwishimira. Oh haleluya, Imana ishimwe. Mwene data, itekerezeho urebe ko nta kintu kiri gutuma utegera Imana, urebe ko nta kintu kiri gutuma Imana itakwishimira. Nusanga gihari uce bugufi, upfukame, usaba Imana imbabazi, kubera ko iracyari ku ntebe y'imbabazi, iracyari ku ntebe y'imbabazi. Iyo umuntu yemeye agaca bugufi, iramubabarira, ikamukura mu gitabo cyo kurimbuka, ikamwandika mu gitabo cy'ubugingo. Niyo mpamvu nkwinginga, niwumva hari aho utsinzwe, uce bugufi aho uherereye hose, ubundi usabe Imana imbabazi, ikubabarire, kugira ngo nawe yongere ikwishimire, kugira ngo nawe ikomeze igendane nawe, kugira ngo nawe igushyigikire. Oh haleluya, Imana ishimwe, Imana itugirire neza. Bene data, nasomye ijambo ry'Imana ngo ubwo ngo Imana yashakaga kurimbura umujyi wa Ninive, ngo noneho ngo barangije bamaze kumva icyo Imana ibatumyeho, ngo barangije ngo baca bugufi. Oh haleluya, ngo baca bugufi, ngo bambara ibigunira, ngo umwami yambura umwambaro wo kuba umwami, ngo nawe yambara ibigunira, ngo yicara mu ivu, ngo arangije ngo aravuga ngo atanga itegeko ngo abantu bose biyirize ubusa, ngo batange itegeko ryo kwiyiriza ubusa, ngo abantu bose biyirize ubusa, ngo ndetse n'amatungo ngo ntashoke, ngo ntarishe, ngo nayo yirize ubusa. Ngo Imana ireba guca bugufi kwabo, ngo ubundi ikuraho ibyago yari yabageneye, ngo irangije irabababarira. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo buri muntu wese yaciye bugufi, ubona hari umugayo umuriho yaciye bugufi, Imana iramubabarira. Ngo urangije rero ngo abantu b'i Nineve ngo barangije baca bugufi, ngo Imana irababarira. Umwami ntabwo yitaye ku cyubahiro, umwami ntiyitaye ko ari umuntu ukomeye, umwami ntiyitaye ko ayobora abantu benshi, ibyo byose yabishyize hasi, yabishyize ku ruhande, abona ko ari ubusa, aca bugufi imbere y'Imana. Birakwiye ko natwe duca bugufi imbere y'Imana, tutitaye ku cyubahiro, tutitaye ku byo dutunze, tutitaye ku bo turi bo, kuko ibyo ngibyo bizashira, ni iby'igihe gito, ni umusenyi. Uyu mwami nawe yiyambuye umwambaro w'ibwami, arangije aca bugufi, arangije yisiga ivu, arangije arataka, Imana yumva gusenga kwabo. Bene data, ndabinginga aho muherereye hose, uri bwumvire ijambo akumva aratsinzwe, ntiyite ku cyo ari cyo, ntiyite ku cyubahiro, kuko ibyo byose bizarangira, ahubwo ace bugufi asaba Imana imbabazi, kugira ngo Imana yongere imunezererwe, kugira ngo Imana yongere imwishimire. Hezekiya rero nawe ngo arangije akuraho ibigirwamana byose, arabisenyagura, kugira ngo ibyo byose bidatuma batabona Imana. Imana ishimwe. Ngo noneho ngo amaze kubisenya, ngo Sedekiya yiringiraga Uwiteka Imana ya Isiraheli. Ngo mu bami bose n'Abayuda bamuherutse, mu bami bose b'Abayuda bamuherutse, ntawahwanye nawe, no mu bamubanjirije, kuko yomatanye n'Uwiteka ntareke kumukurikira, ahubwo akitondera amategeko yategetse Mose. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Hezekiya ngo yomatanye n'Uwiteka, ngo mu bami bose ngo nta n'umwe ngo wamwigejejeho, ari abamubanjirije, ari abamukurikiye, nta n'umwe wigeze uhwana na Hezekiya, kuko Hezekiya yakoze iby'Imana yishimira, yomatana n'Imana. Oh haleluya! Yirinda ikintu cyose cyamutandukanya n'Imana, yirinda ikintu cyose cyamujyana kure y'Imana. Natwe bene data, ndabinginga kugira ngo natwe twomatane n'Imana, twirinde ikibi n'igisa nacyo. Imana yacu irera, niyo mpamvu natwe dukwiye kubabera. Oh haleluya! Imana yacu irakiranuka, natwe dukwiye gukiranuka. Imana yacu nta kibigira, niyo mpamvu mbinginga kugira ngo mukore ibyiza, mukore ibyo gukiranuka. Ni ukuri nta kabuza Imana izatugirira neza nitugendera mu nzira nziza. Ngo Uwiteka ngo yabanaga nawe, akabashishwa byose aho yajyaga hose. Imana ishimwe. Bene data, nidukora ibishimwa n'Imana, nidukora ibyo gukiranuka, Imana izajya ibana natwe, Imana izadushyigikira kandi tubashishe, idukoreshe iby'ubutwari. Imana ishimwe. Kandi bene data, ndagira ngo mbabwire ngo isezerano, isengesho ry'umukiranutsi rigira umumaro iyo asenganye umwete. Birakwiye rero ko dukiranuka. Nidukiranuka, Imana izajya ibana natwe kandi dushoboze byose, Imana idushyigikire aho tujya hose. Imana ihabwe icyubahiro. Imana idushyigikire mu byo dukora byose, mu byo dutekereza. Icyo dusabwa ni ugukora ibyo gukiranuka, icyo dusabwa ni ukomatana n'Imana, icyo dusabwa, oh haleluya, ni ukugira ingeso nziza, ni ukwirinda, ni ukugira urukundo. Oh haleluya! Ibyo ni byo Imana idushakaho. Imana yacu ishaka ko twera. Imana yacu ntabwo yigeze iduhamagarira kwanduzwa, ahubwo yaduhamagariye kwezwa. Bene data, nimureke twezwe ku gato no ku kanini, dukiranuke ku gato no ku kanini, dukora ibyo Imana ishaka, ubundi ibindi byose tubiharire Imana, izabigenza neza. Ijambo ry'Imana nasomye ryarambwiye ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ngo ibindi byose muzabyongererwa. Bene data, nimureke dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose Imana izabiduha, kuko irabizi ko tubikeneye, kandi abapagani barabyifuza. Ariko twebweho icyo Imana idushakaho ni ugushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, kuko ibindi byose irabifite mu biganza byayo, izabiduha. Nimureke rero dufatire urugero kuri Hezekiya, natwe twomatane n'Imana, dushimwe n'Imana mu byo dukora, dukureho ikintu cyose cyadutandukanya n'Imana, dukureho ikintu cyose cyatuma Imana itatwishimira, kugira ngo tuzasoze urugendo amahoro, kugira ngo tuzagere mu ijuru ry'amahoro, kugira ngo tuzature ku musozi wera w'Imana. Oh haleluya! Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Kandi ngo uzatura ku musozi wera w'Imana ngo nugendera mu bitunganye, ngo agakora ibyo gukiranuka, ngo akaba ari umunyakuri. Oh haleluya! Imana ishimwe. Nimureke rero natwe tube abanyakuri kandi tugendere mu bitunganye, dukore ibyo Imana ishaka, kugira ngo Imana ikomeze twishimire, dukure ibishimwa mu bigawa. Imana ntikidushakaho. Imana itugirire neza kandi Imana ikomeze idufashe, Mwuka Wera akomeze atuganirize. Oh haleluya! Ndabwira n'umuntu utari wakira Yesu Kirisito nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, igihe ni iki kugira ngo amwakire. Muri Yesu Kirisito niwe tubonera ubugingo, kandi ntawe uzajya kwa data atamujyanye. Ijambo ry'Imana nasomye ryarambwiye ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo, ngo ariko udafite umwana w'Imana ngo nta bugingo afite. Imana itugirire neza. Bene data, nimwakire Yesu Kirisito, ntabwo muzicuza, ahubwo muzasanga mwarahisemo neza. Imana ibiteho kandi ibagirire neza, Mwuka Wera akomeze abasange. Reka dushime Imana kubwira ijambo. Data, mu izina rya Yesu, turagushimye, turaguhimbaje. Tuguhimbaje, tugushimiye neza n'urukundo rwawe, tugushimiye ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni ubuzima, ijambo ryawe ni imbaraga. Oh haleluya, icyubahiro ni icyawe. Ijambo ryawe ritweretse ukuntu Hezekiya yakoraga ibishimwa nawe, ukuntu Hezekiya, oh haleluya, yakuyeho ikintu cyose cyamutandukanya nawe, asenya ibigirwamana kubera, oh haleluya, umwete wo kugushaka, kubera umwete wo gukora ibyo gukiranuka, ngo akuraho ibigirwamana byose arabisenyagura, ngo yomatana nawe, oh haleluya, ngo akore ibishimwa nawe. Natwe Mwami, aya masaha turakwinginze kugira ngo ugiye gukora ibishimwa nawe mu izina rya Yesu, ugiye kukumvira rwose, ugiye gukora ibyo gukiranuka mu izina rya Yesu Kirisito, kandi ugiye komatana nawe. Ntitukuveho, ntitukureke, kuko niwe ufite amagambo meza, amagambo y'ubugingo. Oh haleluya, ni wowe buhungiro bwizewe. Niyo mpamvu tukwinginze kugira ngo ubane natwe, udushyigikire, turwanirire rwose. Mwami Imana, bankurikiye nabo bana nabo bagirire neza. Buri wese Mwami, umuhe gukora ibishimwa nawe, umuhe komatana nawe, akureho ikintu cyose cyatuma atabona ubwiza bwawe, akureho ikintu cyose cyatuma utamwishimira mu izina rya Yesu Kirisito. Ngo abarwayi bakize, bafite intimba n'agahinda bahora mu mahoro yo mu mutima, umurimo wawe komeza uwagure, gabanya abarimbuka, wongera abakizwa. Urakoze kumvishe gusenga, urakoze Mwami ko wabanye natwe. Oh haleluya, ntitwabura kukwereka Mwami n'ababyeyi bategereje urubyaro, ndabizi ko ushoboye. Oh haleluya, dufite ibihamya. Aba babyeyi biyereke nk'uko weretse Rasheli ukamukuraho igitutsi ukamuha Yosefu, nabo biyereke rwose, bakureho igitutsi, imbaraga zawe zibe kuri bo, ubahe guheka Mwami. Urakoze Data, urakoze kuri Imana nziza, urakoze kumva gusenga, icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose. Amen, amen. Mwakoze cyane, Imana y'amahoro ibamere umugisha kandi bite bagirire neza, buri wese uko ayikeneye ayibone, ariko ikiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo. Naho ubutaha, bye bye.